Ikibazo cyawe rero nta nuko uba utabushaka kunyumva. Giye, mbabarira rwose, ntege amatwi. Njyewe reka uru rukundo rwacu, ibindi kukubwira, urumparire, ngenda ruhereza umurongo n'icyerekezo. Ngenda bizi ko nzagukunda, abantu bose bakajigima. Erega reka nkubwire, ntago guhita mvuga ngo aka kanya ngo ndakwihaye, ngo ugize nte, ntago byakunda. Ariko urebye nyine n'ubundi turakundana, sinkwanga pe. Ariko nawe uba ufite inshuti mba mbona, nkabona sinzi ukuntu zimeze. Oya Jojo, ibyo bibigiraho ikibazo. Ahubwo njyewe sinzi ahantu ugenda, bamwe ngo bakubwiye ibi, ngo aba baturutsa. Njyewe ubundi reba, njyewe icyo wanga kuri wowe ni umuziro kuri njyewe. Numbwira ngo ibi ndabyanga, nzabihindura. Izo nshuti kwanza ugeze imbwira ko nahita nzihindura aka kanya. Reka nkubwire, sibyo? Hari abantu mugendana njye ntakunda, ntanishimira. Abo ni Niba bande? uzabareka nta kibazo, Ngaho bambwire. nzabikwemerera. Reba nka wa muhungu umwe w'igikara wa hariya haruguru. Pasi pasi se. Hari n'uwundi wundi, niba ngo yitwa nde, ufite inshuti nyinshi ntashaka. Cyakoze nuzireka nta kibazo, tuzakundana nk'urukundo Basi. nk'uko ubishaka. Basi reka nanjye nkwereke, sibyo? Mbabariye, ntabwo nahita nyine ngenda ngo mpita mbabwira ngo ndabanze direct, ariko nabo bazajya bampamagara babone ko nyine inzira zitakiri nyabagendwa. Njyewe nshaka uburyo ibintu byose mbihindura, ariko byibuze nawe nanjye nkwigarurire, sibyo? Reka Jojo, Kibazo. ndagukunda nuko nawe Nanjye utabibona. ndagukunda, ariko Ntabwo waba unkunda umbwire ngo ariko ngo urankunda, ariko gusa urankundiye, ariko uyire kugiraho iki? Wowe mbwira. Wowe umva nkubwire, wowe nurekana na ziriya nshuti zawe, nanjye nzaguha Si ibyo urukundo ngibyo. nk'uko ubishaka. Sibyo? Sibyo? Sibyo, duseze ngo aba bagabo basezerane nabo bagira iki? Bahurire. Niho bahurira. Ntabwo rero sha. Kandi kuba mwiza pe, kuba mwiza, ikibuno cyaraje noneho. Wandebera. Uzi ngo wanyumvisha ubundi ugomba nawe wageze muri Urambaza iki wowe? Ariko umuntu urabona indege yanjye iri guhita igwa. Njyewe winyibutse indege, ibintu ejo yankore nayo ifite 5000 saa sita, mva Nyabugogo n'amaguru, nanze no kunyura mu gakantine ngo nywe n'agacyayi, irabirya irabiyoyora. Oromi, waretse kunsakuriza man? Uzi ko uri gutuma nanatsindwa, ari nkaho uri Njye nakuzi, njye nakuzi. Nasi ibyo by'uri kumbwira ngo nimba ngo Nyabugogo ngo nibiki, urumva biri bumfashe iki hano? Abo ntacyo, umuntu yikinira indege niyamara ubwo umbwire nanjye mvuge ibyangenzaga. Mana we! Nk'ubu wakwihanga gura, ariko ndebe, ndebe, ndebe. Oromi, niwe uri kuza wabona ari nawe unatumye bigira. Ariko Ubundi uri kumbaza tuvugishe iki? ukuri, 2000 iyi ndege ize mu 15, bumva iri buguhe? Nimugoroba si byo? Kuki udakura amafaranga? Nimugoroba yaherereye, wari uhari? Harya se wari Wari angahe? Baza angahe? 500,000 bro, kandi naguhamagaye. 500,000? 500. Ariko rwose 500,000 twaba duhagazemo n'umuhanga, twaba duhagaze ahangaha. None wagira ngo tube turi he? Ntacyo mpa, 10,000 ni 10,000. Byonyine Byemeye. nibyo ushaka? Ni Nsanzwe nkuremera, ariko iyo nariye Nyine kandi Reka nyine mbanze nshyire nawe. nanga. Kubeshya, ariko ibihumbi Besha 500. gute? 500,000 ubwo se iyo ndege yatangaga? Nimugoroba yatangaga nk'inshuro eshanu zikurikiranye, 40, ode 40, 90, ugahita ukubita umurabyo umwe. Wowe muravuga. Ikongera. Kongera nyine. None se kuki utambwiye ayo masaha akabwo nanjye se bwo nari gukura amafaranga? Wigize ikigoryi, nari no kukuguriza amana. Ngaho nta kibazo, nta kibazo, iminota 10. Ukora iki se kandi ubona noneho turi Ariko se amafaranga 500,000 birashize aka kanya wowe? Kwisubiza iry'itanu, oya, tugereranya atatu n'itanu bamaze. Gusiza Ese itanu. ndakomeza nyatagaguze? Nawe rero nawe nagomba 150,000 indege. Kamfasha dukina aha ngaha, dukorere. Indege sinongera kuyikora, yumva njye nsigaye ndwaye n'umutima kubera kuyireba. Wabivuyemo. Ahubwo iryo jwi ryawe. Wabivuyemo none uri gushaka amafaranga ngiye nikorereyemo. Iryo jwi rigabanye si cyane kongera kuryumva. Wabivuyemo none uri gushaka njye amafaranga nikuriyemo. Ubundi ikintu bita urukundo ntabwo ari bya bindi bya bano bana b'ino minsi baba bahararanye. Urukundo ni ikintu cyambukiranya imipaka pya, nta hantu nyine nta limit. Ubundi reka mbaze nkubwire, uri kumbwira ngo urukundo ma, reba kariya kazi kawe ukora, no kugahindura byarakunaniye. Reba imyenda uba wambaye, nta nubwo wanahindura style. Ibaza ariko nawe ujya undeba. Nawe uri kujya- Nurangiza nawe wireba. Ndamwaye, mvugisha ndamwaye. Yego, ariko ujye wireba. Nawe uri kugenda iki? Hindura inshuti mugendana, uhindure akazi. Akazi se nunda none? Uhindure n'imyambarire. Ngaho ndangira akandi kazi katari kariya basi nkajyemo. Nawe uri kugenda uzana amananiza Se, menshi. umuntu w'umusore Mpinduye inshuti, nkawe. None se akazi nako kukabona mu minsi n'ibibazo. Umuntu w'umusore nkawe, ni gute wambwira ngo wihaye gahunda zo kujya gutereta umubaby man umeze neza? Erega nabo hari ibintu aba akeneye. Ubu si Ubwo ubwo noneho ngiye wanereta umeze gutyo nta n'ikintu Nyine nawe ndumva wamaze kwipanga akazi, ubu tayari inshuti zanjye wamaze kuzihindura. Cyane Akazi rwose. nako urakampinduriye. Cyane. None nimba ufite nk'umuntu umpindura ibyo bintu, ufite ahantu nawe ugiye kunyerekeza, ni inshuti nshyashya, nurangiza umereze n'akazi Nta gashya. kuvuga ngo naho ngiye kukwerekeza. Icya mbere, urashaka urukundo, kandi nakubwiye ko ntakundana n'umusore umeze nkawe. Nawe uko wiyizi, uko uhagaze, uko uteye, urabizi. Okay, wivuna. Ubwo rero ubwira wumva navunika, nanjye narebe kanjye kwitekereza. Gusa umenye ko ibintu uri kumbwira nabyo namananiye. Mbega umuhungu. Ako kantu nk'ubu, mu by'ukuri, uretse ibintu by'ibikabyo byawe. Man. Yo. Papa. Yo, Jomba Stay. Muri ku muzungu se? Ndara umukobwa nawe uri ku muzungu niwe umeze. Eba, njyewe umuzungu mukuye imfura ya Beneri sinayasubizayo. Oya, si. Ubu maze kumukubita imfura ya Beneri inyama. Urabireba. Akugira izo nkizi ugiye mva ngugize. Aragiye na Nyine ya ndakubaha. nkani yanti man. Senkani sisi uko twerera. Yasaze, umuzungu yasaze. Njyewe nkubwiye, njyewe mukubise gutya imfura ya Beneri mpita nyakuramo, sinayasubiza inyuma. Wapi? Kanjye kwica icyaka sa. Ariko shahu, ntabwo muzi ibintu bimbayeho. Uzi ko hari igihe urya amafaranga ukagira ngo ugiye kwishima, ariko ukababara. Uramikame mbiretse. Ariko Nakubeshye, wongera ndababaye. kunetaho. Ndababaye pe. Ngenze bite se ubu? Kembo. Kembo nkayoberwa amaze iminsi mubona nanuka nanuka nanuka, nazi ko yarwaye iswa. Twakuze ni Arwaye sida. Urasa. Ni izina ry'Imana, nimba mbesha mpfa ikigeni nimona napfuye nyine, we mubyibaze. Nose njye muvuge ko ari ibihuha? Ariko uzi ko papa Kembo inshuro nyinshi igihe twajyanaga kwa muganga, njye nawe dukunda kurwarira mu minsi imwe. Iyo atarwaye kuwa mbere, njye ndwaye nko kuwa kabiri. Uburwayi iki kandi? Ese ko bamupimye, ko mbizi ko bamupima sida, kandi bambwira ko papa wari positive. Nkayoberwa Positive. impamvu. Positive, ubwo siko bishe kuba yaranduye. No, nawe urarwaye. Serious? Kembo yaranduye na mwene mukajya mubona kuriya nanuka. Mana yanjye. Nase wowe ubikuye? Babonye ari kwipima? Simbibabwiye gutya, njye mbyiboneye n'amaso yanjye. Nyine yipimye se? Sawa nyine. Mugani uvuga ari ugutaruka, ushingiye ku cyo uvuga ko yanduye. Mwajyanye se kwa muganga? Ahubwo ubwo nawe urarwaye, cyangwa bahuriye muri hahandi abarwayi ba sida bajya gufatira imiti. Uriya ajye hejuru y'uriya muntu koko, tuvugishije ukuri. Akoze uwe muntu Uwe. nawe, mana yanjye, Basanze kutuvanga se yamugiye hejuru. Isi yararangiye. Ngaho njye gutyo ko mbibabwiye, simbihereye amakuru. Nyine se izo nkuru So, zirimo atanze amatsiko, ya- wowe duha amakuru se. atanze Nk'umuntu ya. avuga iki? Ubu navuga ngo numvishe iki? Yaranduye, ngo uduhaye amakuru. Aryamana na Jojo. Gonde. Jojo. Jombo, urabeshye. Ubwo se Uzi- Kemba si byo? Ubwo se aya makuru niyo adafite ku buryo yajya kujya Kemba kuri ku uriya? myaka 5 yiwe yahekwagwa na Jojo, karitsiye yose ibizi ko umukobwa yakuyeho yanduye. Yego. Nose ubwo yamwanduje ati? Yego. Aya cyane, Jombo, urakiyobewe. Muri kubihakana? Ntibihakanye nyine. Sawa, nta kibazo. Iki? Abanyarwanda ndabizi mwemera ari uko mwakoze iki mwiboneye. Usa nyine. Njyewe urukundo mbonye bafitanye nta n'icyumweru kimwe mwese batarabigaragaza. Ubu rero wowe amagambo yawe, ubwo usanze bahagaze, wenda wasanga Bajya bavugana se? Ahubwo njyewe ibyo nuko ntabyo nzi. Oya, ntabwo bavugana. Bavugana wenda Ahubwo n'umuntu baravugana umuturanye cyane. ngo gutyo. Bavuganye ibiki Wasinze, se byo nyamara wumvise? Nasinze, sawa, nasinze. Basi Mubifate mbwira ko ari ubusinzi. mbwiraho nyine ubasanze nka he nyine bari Ubundi ko bameze numva nka wowe wanshanutse koko, ibyo ndi kukubwira kubera icyo utabyumva? Ese kubera icyo ushaka Erega kumuburanira? Kemba gendo aramuzi uriya, twese turamuzi. Muramuzi? Nzamujyaho gute? Turamuzi nyine ko arwaye sida. Umva nkubwire. Kuva kera, nose ninde Tuvugishe waba kuri Mujo. utayirwaye? Njyewe nawe turi babiri. Ubu koko baramutse bagushyiriye nk'abantu nka batanu bizi ko wenda banduye, sibyo? Mhm. Wowe wakora ikosa muri batanu barimo uriya mukobwa akajyamo no kuri uriya mukecuru, muri batanu niwe wahitamo cyangwa wakigera ku bandi wenda? Arame, nawe urakabije. Ntabwo nkabije, buriya kwirinda biruta Ntabwo kwivuza. akuze cyane, imyaka 40 ntabwo ari Uriya myinshi. ni rukwikwa, umva yaramuhamye neza no mu maso, ariko uyobewe ukuntu ari igikara kera. Ntabwo wabonye uburyo yabaye inzobe Niyo se? mpamvu se yabaye inzobe. Nyine uriya mukobwa we yaramufashe, arahita yitukuza n'iki, birarangira ubu ngubu. Kugira ngo Ariko turabizi. kugira ngo Oya, batazajya njyewe ikintu mbonye, mwese muri abanyakiburi, kandi nimba mbabwira ijambo nimuryumve, mwese bizabagiraho ingaruka. Ngaruka natwe se Ndi tuzarwara? mukuru ndabaruta, mwe munyumva ibyo mbabwiye gutya. Nimba mbabwira ngo umuntu aranduye, mukaba ari mwe muri kumuburanira, byanze bikunze mufite impamvu muri kuburana Ese gutya. twebwe twavuze ngo ntabwo yanduye uriya mukobwa? Ko wenda njyewe Ntuse ko iki mbabwira ngo aryamana n'umuntu mukabyanga? Usanze baryamanye nyine, ngiye ko icyo mbaza Kemba aramuzi, sinzi impamvu ubwo yakora ibyo Ubwo se barangana? Reka mwebwe muri Aramuruta uriya mugore. Barangana. Nimba ari n'umugore, nimba ari n'umukobwa, ni mukuru. Mujye mukomeza nyine, mwe namwe ubwo ndababona bizabagiraho ingaruka byanze bikunze. Urabona natwe turarwaye. Kuko ndi kubabwira ibintu ndi kumva mumeze nk'aho mwavuniye ibiti mu matwi. Ngenda nananiwe. Umuntu ababwira ikintu kugira ngo mumuburanye, ibyo mba mbabwira ngo mugire ngo mutabyumva. Izo nkuru zawe. Dore cyane nacyo nasi ubwo ibyo twavugaga. Kane. Ndege nese kumva ibi yamaze ubwo ni. Nta kibazo, nanjye kanisubiraho nari mvuye ko njye nariya yanjye se nakundi. Gusa ikintu nkubwiye ni kimwe. Ntabyo mbwira mama. Si gutya umuntu abwira abantu bakamwita umusazi, kandi ngiye mwiboneye n'amaso yanjye ari kumubwira ngo aramukunda, undi akamubwira ngo abategereje gato cyane ngo bazabireba neza. Sinuvishemo ijambo ry'urukundo. Sha, urwo rukundo ruzagira ingaruka tu. Jojo, rega bibaho mu buzima nyine, ihangane nuko nawe. Umva basi Jojo, wikomeza kurira, nawe urabizi neza mu buzima nyine umuntu araza yangiza akagenda nta ruhara abifitemo. Mbega nanjye so ibisoya mu munwa wanjye, ariko se urarira bigeze nko kuko twakabaye turimo urimo uritegura, dore n'abandi bagiye kuza kudutabara. Waretse wakomeye koko, uraza gukomeza n'abandi bantu baba bari kukunuza. Hano buze gukomeza uratuma ba bose bari buze kurira. Ihangane dushake uburyo ahubwo twiyaranje abantu baze basanga umuntu nyine. Mbabarira rwose. Ntabwo bishoboka. Mbabarira udatuma ndira ahubwo. Paparazzi. Ntabwo byumvikana. Ndabona ahubwo abantu b'imodoka ari kumpamagara, amenya nabo bagize, reka abanyaruke ndi. Wikomera ariko utaza guhamura na ihangane. Bibaho. Reka manze nyere. Mucyo nanone koko. None tuvuge ko nta makuru mufite. None se None ugiye kuvuga ngo Kembara. Sinahoze mbivuga kare mukabihakana. Amasaha ngahe yashize nitware kumwe. Jewe ntabwo mba numva impamvu Ubukara mpamagara. yararwaye ubu. Ikintu byoroshye papa wa Jojo. Wiki? Musinga. Si yapfuye. Ngaha. Koze wowe usigaye wica abantu mu gitondo nimugoroba. None amakuru mfite neza nuko banamushinguye. Ese yapfuye ryari, bamushyingura ryari? Amakuru noneho narenze ibyo byose. Yishwe n'igiswakwa. Ariko mana yanjye sha iza nkuru wenda gupfa bibaho ariko nyamara ibyo mbabwira umva kiriya nacyo siyo cyari kirise. Ariko gusa umuntu nuko abivuga bigahakana, wabwiye abantu ukababwiza ukuri yapfuye bya nyabyo yapfuye. Ariko se wowe uretse tubanze tugendane gake. Ibyo bintu nibyo neza urabizi neza ko yapfuye. Ariko se muba mushaka iki ku buryo umuntu Apfa ari kimwe n'icyamwishe ni ikindi. Ariko Aromide. Muba mushaka umuntu abemeza bimeze gute? gute? Musinga. Musinga yararwaye. Yararwaye. Arwaye byo gupfa. Amakuru mfite nuko yarwaye. Se ntabwo isaha n'isaha umuntu arapfa ubu yanashinguwe. Bahise bango bamushingura vuba vuba kugira ngo abantu batamenya ngo gahunda zose uko zimeze. Wabimenye ute rero? Wabimenye ute? Nuko se naraye mu ndege. Ayo makuru. Ariko waraye mu ndege nitware kumwe kare uyu nguyu. Turi kumwe se twari nge buri kimwe. Kereka niba ari wa muroza arapfa. Nge ntabwo ari ibintu bitasobanuye. Uriya mukobwa papa we yari mu ryerye yari muzima nta n'ikintu na kimwe nta n'ikibazo na kimwe. Yararwaye. Ariko mana kandi iriya ndwara ntabwo igiciro isaha n'isaha. Ndakubwiye ngo nge amakuru mfite ya nyayo. Ariko nanone arihuse. Yaramaze igihe kingana gute mu bitaro? Yaramaze igihe kingana gute mu bitaro? Ako yarakiri muto. Yarakiri muto kandi yararwaye, ibaze kuba ushaje akiyongeramo n'igiswa. Izabukuru harimo n'igiswa. Kimenyereye se sinumva ngo yagihereye. Ariko urabizi ko ngenzi ko ari muzima, nge nakubwiye ngo ari muzima neza. Yararwaye atagiye kwijijisha. Kurwara ni kimwe rega none sinjye sindwaye inkorora. Ndwaye ubukene, ndwaye mu mutwe, ndwaye indwara zo kuganya. Kuko ibintu byinshi bari kunyibwirira gusa. Sibyo siko nawe si yarari mu kiriya. Utafotoye wowe kuyukukiriye. None se wakoze iki mahanga uruhare rwe n'ubu? Wagiye gushyingura, wagiye umva abantu tubana nabo. Yagiye gushyingura, aje kumva amakuru ahagazanga. Watwereye se niba no arya bavuga gutwerera ni iki? Gutanga ihumure. Biriya bintu bibaho. Tugende se bana byagenze gute? Yewe. Biriya bintu bibaho mu buzima busanzwe. Imana izahana Satani. Kembo. Kembo nta natubwira ngo. Uzi ko yapfuye ari byo? Simubyirebeye. Amakuru noneho mbafitiye ya nyayo. Kembo mutangire mumube hafi. Ntihagire umubwira nabi. Mumufate nk'amata y'abashitsi. Kuko nawe nta cyumwe afasha. Nawe arahita acaho. Bibabwije ukuri. Kandi amakuru mbabwiye ubwo ngubwo nayo ngayo. Namwe mukora ubushakashatsi. Mana we. Abavuze ko Aroni kandi ni. Nasubini nkawe wamufashije iki mu by'ukuri? Namukunda ngo. Nanjye kanjye kwa muganga. Kutamugira inama wavuga ngo suri inshuti ye. Oya, kanjye kwa Yarinze muganga. ajyayo uri mu biki? Kanjye kumenya uko mpagaze kuko ndumva bimeze nabi pe. Nese nawe wagiye kwa Jojo? Kanakumira kanyashake neza. Ikintu bakundira ari uko mwagarutse ubu ngubu turabivugana, turabihuza. Ubu muraje mumbwiye ngo mufite ibintu muhugiyemo, cyakoze babivuze ukuri. Iyo umuntu ageze mu bibazo ntabona abantu, buri wese yigira mu twiwe agashyashyana mu byiwe. Umuntu yaba atangiye kumera neza mukaza mwese ari Gusa tukubaze wenda utatuciye mu ijambo, ni urukumva ari wowe uri mu, nitwe turi mu bibazo, ni wowe uri mu bibazo. Ahubwo mwe bugarutse ari uko njye meze neza. Umeze neza. Komeza umere neza ntacyo. Bari gutyo bamera neza. Komereza gusa nyine tuba tugarutse tuganire pe. Twe tuganire. Kuko turabona situation urimo umeze nkaho utazi ibyo urimo. Njyewe Ujya wicara ukitekerezaho. Ninjye utazi ibyo ndimo. Ugatekereza n'ibyo urimo. Musigaye muzi w'u Rwanda, musigaye musetse. Ninjye utazi ibyo ndimo cyangwa mwe muje kungira inama nimwe mutazi ibyo murimo. Ariko wanamuganye. Inama isizwe Hakurika Nabikubwiye tujya tujye tuvugisha ukuri, tureke ni duce amazimwe. Ko ari uko namwe abantu wenda habamo akantu ko kwihuruza no kumena inzoga, ariko kubimena inzoga yawe. Ntari ubanza guha mugane nibagiye no kubazimana mugafate nimwe nari nakabikiye niki. Fata umuhumure. Zane inzoga sha. Hari ibintu gine niko wa mugane tujye dusasa n'inzoga. Karuko abantu wenda ntimubifate nabi, ariko abantu wenda bihuruza. Ubu ibibazo byanyu birabaca. Ibibazo byanyu birabacanze. Muje kugira inama nimwe mudafite ibibazo byo kugirwa inama. Mugane. Akantu ko kengetse ahubwo karengetse. Tuba turetse ibyo bibazo. Kandi buriya ikintu nkundiraga gacupa buriya turaza kuyavuga. Ahubwo se dukubite seke se. Tukorera imikino ya kera. Namaze musakiri kare. Waguye mama. Mujomba reka Ntabwo nkubwire. utera seke imwe se wowe. Oya njye nanyweye. Mujomba reka nkubwire nawe Romita. Ahubwo muziye mu gihe cya nyacyo ninjye ugiye kubagira inama. Mwe muje muzi ngo mugiye kungira inama, ahubwo mureke njye mbagira inama. We, niyo ufite ikibazo se cyane. Fasha. Imibu yanga Nibikumbye. Imbuwe. Bahu. Tukongera kandi se? Suri muri munyamunye kigaho ke kahore. Orombi. Mujomba. Chumba. Imyenda si yawe. Niko mwangegeramo. Muba mwumva nta soni mufite. Kubabona mugenda mu mapantaro gusa. Mwirwa mu bugambo bwarabarenze, mwirwa muvugavuga imihanda imisozi yose mwarayimaze. Dore uru narwo. Niko. Iyo sida wibwubunza muri ako kanwa kawe ibitarakwishe. Muraziranye? Toraziranye. Ariko uyu wowe mudeba Ngewe nzi abantu bajya mu Dore iki nacyo. Maze kuvuga ngo barwaye sida leta yabibizi. Ariko man Oramide nawe koko nzi neza koko ukagenda uvuga ubugambo ngo jojo niko. Hey, niko sera kandi wewe uba warapfuye mbere iyo sida uri kwirwa uvuga mu kanwa mu mudugudu mu kagari mu murenge ngo sida zawe mbega abahungu bose baba barazibanduje. Uyu nawe afite sida se winkanurira ayo maso ameze nk'intobo reba hirya cyakoze muravuga ega abahungu baravuga akanga kuri ukabona aka ibyo ukabwiye uyu nguyu mubwiye ibyo mubwiye ahita abikubakanga uriya uyu ariko sida ngo sida ngo na papa numvishe ubuganda ejo bundi ngo papa wa Jojo ngo muri mwese ninde wamupimye ni reka mbanze mbabaze ubundi muri mwese muganga uri muri wewe uri muganga wigeze umupima naho wowe. Uri muganga wigeze upima uyu? Kereka uwazajya nta soni. Byarambabaje birandenga. Ninde muri mwese tutabonanye? Ko nta n'umwe urapfa? Ko nta n'umwe urapfa? Njyewe narimo nakurambagiza aba bose mwarabonanye. Ndambagiza. Uyu nguyu mujye mumvana hose n'ubugambo n'ubugoryi. Mwarabonanye si uyu nguyu. Naho se we bajya bavuga ngo ninjye wateye sida. Njye nta nubwo twe twarabonana, aba ngaba kumwe nabo mwabonanye mbere yanjye. Wowe nta n'ikibazo mfitanye na. Kuki utamaye se? Kimbabaje n'izigegera zirwa zibunza ngo Jojo ngo niba arwaye sida nabo barazirwaye. None se ngaho nyine nyumva ngiye utarandeganyije. Ibaze ko ngewe twe nari iminsi iri gushaka guporopoza, none wabonanye n'aba ngaba mbere yuko ujye tubonana. None nijye bari gushinja sida none aba ngaba. Ubwo rero nawe uzagira ibyo ugenderaho. Niba uzajya ngo urwaye sida uzanyange, niba uzankunda ngo ntayo ndwaye ibyo ntibikureba. Mwese ni muri twese ninde wabanje? Mwese ninde wabanje? Urumva warabaye wakangahe suzi? Barambwiye ngo baravuze ngo ngiye ngo mu cyumweru kimwe baba banshinguye. Ubu wowe umaze iminsi igera upfuye wikijya se gutyo keri munyamunya kikigira nk'ikikoze cyari ibiryo by'umwana. Mwese si kwigwangaza. Mwese hagize upfa mbere y'undi. Nanjye numbonye ibyo nanjye nabakorera. He muza kereka mupfuye mbere yanjye, muzasenge muzapfe narapfuye. Kuko uko mwantaranze, waba wishwe na malaria, waba wishwe na mugiga, waba wishwe na macinya, nanjye nzavuga ko ari sida yakunanguye. Nkuko nanjye mwagize igitaramo mu mudugudu no mu kagari, dore iki nacyo kibishati. Ngiye iyo nkuru yabaye ikimomo ngo ndwaye sida irambaho gute? Mujo Orome waramuriye. Ahubwo se ninjye nawe ninde wabanje?